uyu muntu humura oya nimba seti oya simbona ari seti oya humura nangari oya uyu muntu ni umupfu yarapfuye uyu nguyu ndakuruzi baramuroze pe oya umubwire nakupe afotoreze dokoro wangu kimuga abasimu ndagiye akiranye guheza waretse nkabikora suri ku murongo nkabigukorera byose kugira ngo nibura udufashe yasaze neza rwose seti wamufashe wenyine mufotore mama ukivugana nawe bamufasha na seti nawe rero uzigeniriwe hano ku mazi ngo ni ibintu by'umuryango w'iwabo mu mwambike mwana noneho ngo baramuroze ngo ku bintu bijyanye n'amasambu ariko yasaze ari kuvuga ibintu by'imva akavuga ibintu by'abazimu yarasaze neza twari bamwe Juma reka mbaye ikaze kandi tugendane turebe ese ikituzanyanga ni igiki tuje gukora ikigira hino musore bimeze bite ni sawa umeze neza meze neza cyane mu bantu mumenyereye inaha hano ni mu karere ka Karongi mu karere ka Karongi mu murenge wa bagiye umurenge utuyemo umurenge ndawibagiwe ni ibibazo ni ibintu byinshi cyane urumva n'urubyiruko ibibazo byabaye byinshi bibagiye umurenge utuyemo nawibagiwe akagari ubwo umudugudu ntabwo twakwirwa tugukubaza umudugudu ntago nkuzi neza ufite imyaka ingahe imyaka 20 iyo urayizi yes nkuko muri kureba hangana ndi kumwe n'umujene yaduhamagaye tuza kugira ngo aduha amakuru ese ibintu wambwiraga by'umukobwa uri hano ku mazi bimeze bite usa nkunganiriza mu gacya kugira ngo mbere yuko dukomeza urugendo nibadukurikiye kuri sawa na N1 TV baze kumenya ibintu tugiyemo ni ibiki byagenze bite uwo mukobwa namurabutsweho yari amaze iminsi ari hano ku mazi tumubona ari ku nkombe z'ikivo ariko twaje tubona ari ku muhengeri azamuka ariko tukibaza ngo mbese uriya mukobwa ni ibiki byatumye ahera ku mazi ngo rero twaje gusanga turavuga ati twebwe muduhamagare tuze kureba ibyari byo none se angana ati ni mukuru cyane umwana ni umukobwa mukuru cyane aba mu mazi aba mu mazi cyane mudamu samaki aba mu mazi ni mudamu samaki wabonye yibera mu mazi yibera mu mazi ubutavamo bakunzi basawa ikiba cyatujyanye no kugira ngo tumenye amakuru no kugira ngo inkuru zibabaje inkuru nziza inama inyunganizi kugira ngo tubashe gukurikirana amakuru tugiye kujyana unyereka hano uwo mukobwa ari nta kibazo ariko tuze gusoza kino kiganiro bamenye umurenge utuyemo akarere nakaye akarere ubuti mu karere ka tugende banyarwanda ibintu byarakomeye biragorana urubyiruko ni ibibazo jya imbere niho uhazi jya imbere ugenda unyereka aho hantu unyereke uwo mukobwa uko bimeze bakunze sawa rero tuba tugomba kujyana tukabagira ahantu umuntu kameramani agenda abereka ikivu dore ngicyo hano i Karongi ni ubwa mbere nanjye mageze ntango nari mazi musaza inase heza iki ibigori n'imyumbati sano mu gihe ubugari bugeze kuri angaho ubu hase kuri kunsiga ubugari bugeze kuri 500 ubugari ikiro nta kindi kintu cyezina cyeza hanga ni ibyo ngibyo umba muri barakoboye se nabo mukorana ni hano se nahanga ari hese niko watugeza hanga urambwira ngo umukobwa mubonaga ari hehe musize hano yicaye ahangaha hano muri ano mazi hano muri ano mazi hano musozi ariho yicaye cyangwa yavuyemo yagiye mu bihuru ese ubu yaba yagiye mu bihurura umva singwino hano umfashe mwana turebe ko none se amazi minsi abantu ku mazi amazi minsi nahangaha yibera hangaha ku mazi yicara umusozi butahava hari none se ntango mwabonaga ko afite n'ikibazo nibura wabonaga ameze nyine nk'umuntu ufite ikibazo ubona yacanganye ikigo kameramani none wumva ko twijenje
none se ntango mwabashije kuvugana ntago twabashije kuvugana twaramubazaga akatwihorera se noneho ibi bintu bya karo none se buriya suriya nuriya uri kubona ruriya kamera babere dore nguriya ari mu mazi kibaba we none se amaze igihe kingana iki bara mu mazi amaze nk'iminsi 3 ari hano iminsi 3 kamera tungayo neza babibone ese yewe burasa rumva bisa kose yumvishe ndikubona yasize agateke hejuru aya cyangwa arimo ararengerwa ahubwo ndikubona ahubwo ari gushaka no kumanuka ari gushaka wageze ukajya kugenda ujye kumuzana simbuka mwana yamaye kamera utunge ye baba we none narigenje genda umuzane mwana baba we bakunzi basaba sawa TV show nkuko mubireba hano turi mu karere ka Karongi inara niyo y'Iburengerazuba nkuko uyu musore cyangwa se uno mugabo waduhamagaye atubwira ko hano hamaze igihe umukobwa ahicaye yewe rimwe na rimwe akaba yibera mu mazi utamenye ibyo ari byo reka turebe kamuzana yampaye kunda se bakunzi basaba sawa kamera ubereke ukuntu bimeze nanjye ntango mva hangaha muzane mukurure kaho arimo arataka mbaye bakunzi basaba sawa wenda amajwi ntango muri kuyumva kuko ngende hafi ahangaha icyo nzi cyo nuko umukobwa ndi kumva arimo arataka bisa nkaho bari kurwana adashaka kuza ahangaha ni ibibazo ariko turaza kugira turebe ko byanga byakunda yamugeza ahangaha muzane si umukobwa ubu yabaye ikira mubangukane turebe ikibazo uwo mukobwa yaba yaragize nanjye noneho sinanajyamo reka sinzi koga nayo mwibase ndahatinye mubangukane hajya watubwiye ko yamaze iminsi ngahe 3 yose ni ibibazo mubanguka si yabaye ikira muzane banguka bakunzi basaba nkuko mubera umukobwa yananiranye sikundi hari n'umukobwa mwiza mubangutse muri kubyumva nubwo ndamajwe atari kwageraho neza ariko muri kumva ko umukobwa ari gusakuza ari gutera amahane ariko umusore wacu nkuko nawe yatubereye imfura murabona ko ari maramuzana muzana se yabaye ikiko gaho kamerama gaho yabaye ikise kandi we none se nuko yarameze se niko yarameze yigira gugaragura yarasaze n'umusazi n'umusazi yasaze kera umva yewe umva reka kwigira kamerama mufate tongera kujya mu mazi fasha umufate niyongere gusubira mu mazi sibyo ariko nta wundi muntu wabageza nta wundi muntu wabananza hano oya mufate yewe
uramurasura mufata bicara sako bari kuvugamo ibintu by'imva umusazi nyine umva ushaka ikiziriko tumuzirike nagacika nanjye ndamufata rasta ngwino rasta ngwino mufate mbabarira banguka udufashe muko umva muko iwacu baratizayo umufate umukomeze uyu muntu nuwahe uyu muntu humura nimba seti simbona ari seti ba seti ese nawe uri hano vayo hano mwereke nimba oya humura nangari uyu muntu ni umupfu yarapfuye uyu nguyu ndakuruzi baramuroze pe nawe gushaka iyi mva nawe uri kwishaka kamerama umbabarire egerayo iyi mva nawe uri kwishaka bimeze bite hano wahageze ryari ahubwo uyu mudayimoni wamubonye njyewe umukobwa amusanze ari mu mazi barambwira uyu ni umuzimu halo uyu ni umuzimu muga uyu ni umuzimu uyu ni wa mukobwa nabonaga muga mufate mwana hano twari duhuye n'ikibazo cy'umukobwa wasaze bamuteje ibintu bimeze nk'amagini mu muryango dore abazimu ariko yasaze yivuruguse yabaye ibyondo yabaye muga wadufashije nibura umuntu ukareba ko wamutuvurira iyi mva ntabwo nyishaka ntabwo ndi kwishaka muga iyi mva muga wadufashije uyu muntu koko ukamuvura iyi mva ntabwo ndi kwishaka ni ukuvuga ngo ngo ni ibintu by'umuryango w'iwabo mu mwambike mwana noneho ngo baramuroze ngo ku bintu bijyanye n'amasambu ariko yasaze ari kuvuga ibintu by'imva akavuga ibintu by'abazimu yarasaze neza ifoto ye ukohereza ifoto ye sawa reka umubwire nakupe afotore video call wangu kimuga waretse nkabikora suri ku murongo nkabigukorera byose kugira ngo nibura udufashe yasaze neza rwose wamufashe wenyine mufotore mama ukivugana nawe bamufasha nta sete nawe rero uzigeniriwe hano ku mazi muga na ifoto nayo nyikoheje ngo yitwa Mushimiye Imana ngo yitwa Mushimiye Imana ifoto nari nyiguhaye turebere n'ukuri nta muntu ufite agatenge ntabwo bishoboka abene wanjye bakaba baramuterekereyeho bakamuha yapfuye kuko ariyo bamwoherereje akana nese muga wadufashije tukareba ko nibura yakoroherwa ngo amaze igihe ari hano ku mazi yibera mu mazi ngo niyo avuyemo arasara urebye ukuntu ameze mana we turi ku mazi neza bari bamukuye mu mazi yego batarera aho ngaho kuri uwo mucanga aho ngaho yasariye ufata umucanga umukoze mu gahanga gatatu uvuga ati
ati abarimo baterekerwa abandi cy'umushinga rw'indi nkoti kodinde mwabaze mu abari nge ubikora se cyangwa eshatu abo bantu barahita bagenda kurangiza rero muri aka kanya 85,500 yo kugura inzoga y'ababyeyi kugira ngo turekere abo bazima nese mugani niba ari nge ubikora ubu nge nta kibazo biri buze kungiraho oya humura nta kibazo urakugiraho mwana wanjye kubera yuko murarinzwe aho muri ubu ngubu n'abarinzwe ngewe ndi kubareba ari kugira ikibazo mw'abana ndimo ndakora muga ko ndeba se nta mucanga uhari ko hari bya bintu bijya kumera nk'urubobi fata urwo rubobi rero ufate urukotore urumusigeho gatatu ugatoza mu baterekereza abandi mu gahanga noneho ntabwo wabintera ngo mbimutere kangahe ntabwo wabintera ntabwo mbishaka gatatu n'abadayimoni ntabwo mbishaka mbimusiga mu gahanga ntabwo mbishaka barandaze 1 2 3 aba ni abazimu muga ko ndeba yorohewe ndabona ahise atuza murekura amaboko utamuvuna nta hantu twabona ukuntu zana kariya gacupa ngo tumufate amazi hano mu nyanja ngo tumumene mu maso uwo muganga ni ibishya process nahise muga bayavoma yazane ibintu ukoze ndabizi imbaraga zibaho zidasanzwe ariko uyu mwana w'umukobwa yari yasaze none dore yahise atuza hagize undi muntu waba ufite icyo yamumenye mu gahanga ni kwa muganga ngo ugenda nyine unamwoza nyine ibyo bintu bimuvemo hano mu maso mufashe muga ahita n'abantu ibyo 85,500 se turabigushirira kuri telefone cyangwa tuyakuzanira aho ngaho ese mugabo wari undi muntu ufite ikibazo n'icyo umukobwa yahuye nacyo wamufasha abantu bose bari ku isi hose wabafasha cyane rwose kuko ihembe ryanjye ryahagurukije rigenda murajya cyangwa murajya kuba rujyajya yahagurutse ryo mu bwenge byakora n'abahaguruka atagenda muga nta bindi narenzaho kuko ibyo ukoze birahagije kandi twabibonye ikintu ndi bukore nuko ndibuze gushaho nimero yawe bakagira uzagushaka azaguhamagaye cyangwa kwandikire hano hari umunyamakuru bita Seti nawe ngo hari utuntu yashaka kukubaza mubaze mwiriwe nago navuga ibintu byinshi twiriwe hano ku mazi ariko twajya tubasabe twebwe rero nk'itangazamakuru reka dukomeze dukurikirane uyu mukobwa ndabona bikunze ariko mwaza kuturangira tukaba twafata n'imodoka tukazabasangaho muri tukaba twaza kubashimira nta kibazo sawa uyu mugenzi wanjye araza kumpa nimero aho mberereye ubu ngubu mberereye mu gicumbi cyanjye gikuru hano aho bita mu cyanika urahazi ntacyo turavugisha uyu mugenzi wanjye turaguhamagara reka tuve kuri kamera twiriwe hano ku mazi murakoze turaza kubavugisha noneho muturangire hari imodoka dufite akazi twaza kubageraho nawe tukamuzana kuko sawa murakoze sawa muga none se muko ego kagakiya mwegure mwana se wowe ko nawe wamutinye kandi niko ibintu ko ndeba wari wasaze hano hamaze igihe kingana iki uyu yari kutuga ngo ni iminsi mamaze iminsi 3
Yego. None se wari warabaye iki? Mbese ubundi hano hantu urahazi? Ntago mazi ahubwo se ndihe. Ntago mazi. Wahageze ute? Nabonye mari bitewe n'imiryango. Byagenze gute? Bansigiye amasambu, mama yarapfuye nawe uriho na papa. Bansigiye amasambu barayanjyana. None mbonye bigenze gutyo n'umutwe nzahangaha nibona aha naho ntago mazi. Ubwo se sibo bashobora kuba barakuroze? Ntago mbizi. Ariko ntago mbizi n'iby'imiryango. Ntago mbizi. Umva tukubaze. Wareka tukitabaza n'abari abantu. Kamera mari kubareba. Ukareba ahantu wakarabira, hari umuntu umaze kugufasha kuri telefone. Hari amafaranga amaze gutangwa utazi harya urayatanze? Amafaranga ndayaha muganga kuri telefone niko yambwiye. Tukaba twagukarabya tukagenda kuri uyu muntu ugufashije kugira ngo ibi bintu ngo hari n'igihe byazongera bikagukurikira. Oya. Akagufasha nyine akakuvura neza. Ntago nabyemera nshaka kuguma hano. Oya. Kandi yakuvuye. Byakunda. Nkagenda bakamvura neza. Tukujyaneyo. Mu njyaneyo tuhagere turebe. Ahubwo Juma, ibi bintu nubwo bibabaje, hari ikindi cyansekesha. Ngiye nahereye hanerega buriya ngiye nayinegereje cameraman wanjye nuko atarangira. Akaya mashusho muzayame. Noneho uyu we yaje gutabara. Maze numara gukaba tukujyane kureba muganga, sibyo? Yego, ndabyemera. Ngo haguruka. Umufate se kana. Akabaraga. Aragafite. Mufate. Ibintu karabira. Temana tongera kuducira. Mumufate. Bakunze rero basawa sawa TV nkuko mwabibonye nuko mwakoze kubireba mwabonye ko ibintu bitari byoroshye mwabonye ko byari ibibazo cyane yewe ntango byari byoroshye bitewe nuko uriya mukobwa yari yakomeje kugira ibibazo hano kuri kino kiyaga ariko adusobanurire ko bishobora kuba ari ibintu by'imiryango ari ibibazo iwabo nyina kimara gupfa kuba bahise bamuterereza ibintu by'uburozi kugira ngo basigarane amasambu mu by'ukuri rero hari ibintu muri ino ushakisha cyangwa se